Leva iyi video maze menye neza ibintu bitaratu by'ibanze ushobora gukora ukaba umunyabwenge udasanzwe bakataraboneka ku isi uburyo abantu benshi bazajya bagutangarira bakakwibazaho bakibaza ku bwenge wabukwiye bakabayobera mu kubategura ibintu bitaratu bitandukanye wakuruka mu munyabwenge udasanzwe kwifashisha inyandiko zitandukanye harimo nk'inyandiko y'igitabo cyitwa From Knowledge to Wisdom cyanditswe na Nicola Maxwell ndetse na Human Intelligence cyanditswe na Roberto Coram tunakoresha kandi n'ingero z'ibitekerezo byacu bwite kugira ngo urusheho kumvikana neza njye mwumva uri kubabwira ibi ni Emmanuel Sindambiwe mutangwe kwageza ibiganiro byiza kandi biteguranwa ubuhanga ikintu cya mbere ugomba gukora kugira ngo umunyabwenge udasanzwe ni ukwimenyereza gusoma utuntu dutandukanye kandi kenshi gusoma utuntu twinshi dutandukanye kandi kenshi ni imwe mu bintu bishobora kugufasha kongera ubumenyi rusange ufite ku kintu runaka bikaba byanagufasha kumenya amateka imvo n'imvano y'ikintu runaka ushobora kuba waganiriza abantu bakumva usobanutse uzi ibintu byinshi bitandukanye kandi bakumva ko uri umunyabwenge udasanzwe iyo tuvuze ku bijyanye no gusoma abantu benshi ntibabyumva kimwe kuko usanga hari abantu benshi badakunda gusoma bakitwaza ngo ntibashobora kubona umwanya wo gushaka ibibatunga ngo bane n'umwanya wo gusoma yaba ibitabo ndetse n'ibindi bintu bitandukanye ubu rero niba ushaka kuba umuntu udasanzwe kandi w'umunyabwenge utandukanye n'abo bose gusoma byihishe gerageza gusoma byibuze utuntu runaka dutandukanye ku munsi yaba igitabo cyangwa ikindi kintu runaka ukuye kuri internet kugira ngo umunyabwenge udasanzwe bakataraboneka maze abo gusoma byihishe batangire bajye batangazwa n'ubumenyi budasanzwe wifitiye uva mu gusoma ndetse banagufate nk'umuntu w'umunyabwenge bashobora kwiyambaza mu gihe runaka hakenewe umuntu uvuze amateka cyangwa w'umunyabwenge ikintu cya kabiri ugomba gukora kugira ngo umunyabwenge udasanzwe ni ukuganira na bagenzi bawe ku bintu bishya wungutse uwo munsi kuganira na bagenzi bawe ku bintu bishya wungutse uwo munsi mu buzima bizatuma ufatwa nk'umunyabwenge udasanzwe kandi uzi ibintu byinshi bitandukanye binatuma ibyo wungutse ubihorana hafi mu ntekerezo zawe ndetse unahabwe n'agaciro no kumvwa na bagenzi bawe igihe muri wo kuganira ku ngingo runaka kuko bizatuma bumva ko ibyo ari byo byose hari ikintu gishya ugiye kubabwira ikintu cya gatatu ugomba gukora kugira ngo ube umunyabwenge udasanzwe ni ukugira inyota yo kumenya ibintu byinshi bitandukanye bishya utari usanzwe uzi mu buzima kugira inyota yo kumenya ibintu byinshi bitandukanye ni bimwe mu bintu bishobora gutuma ube umunyabwenge udasanzwe mu buzima kuko bishobora no kugufasha kuba umunyabwenge ndetse no gushakisha uburyo ubwo ari bwo bwose ushobora kumenya ibyo bintu udasanzwe uzi mu buzima bityo rero nyuma yo gushakisha uburyo bwose wakoresha kugira ngo ube wamenya ibyo bintu bizatuma ubimenya ndetse ubibwire na bagenzi bawe ibyo bishya wamenye wungutse mu buzima wumve ko uri umunyabwenge udasanzwe kandi uzi ibintu byinshi bo batazi ikintu cya kandi ugomba gukora kugira ngo umunyabwenge udasanzwe wakataraboneka ku isi ni ukwigisha bagenzi bawe ibyo wamenye uwo munsi kwigisha bagenzi bawe ibintu wamenye bizagufasha kuba nawe waba umunyabwenge udasanzwe wowe ubimenye kubarusha ubimenye kurushaho kuko kugenda ubibasubiramo kenshi cyane bituma wowe ubimenya kurushaho kuko wari wanabimenye na mbere y'uko uza kubibasobanurira kugenda ubibasubiramo rero ni nako bifata kubarusha ndetse ukaba bikeya mu byo wowe wamenye wari usanzwe ikintu cya gatanu rero wakora kugira ngo umunyabwenge udasanzwe ni ugukoresha igihe cyawe neza kandi ugakora buri kintu cyose mu mwanya wacyo ukoresha igihe cyawe neza ugakora buri kintu kimwe cyose mu mwanya wacyo bizatuma ukora ibintu byawe neza nta kavuyo ku buryo umuntu uzabibona nyuma y'uko byakozwe ari we wese azabona ko ari ibintu byakozwe n'umuntu w'umunyabwenge udasanzwe kandi ufite ubumenyi budasanzwe bwo gukora ibyo bintu bye neza ibi kandi bizatuma n'abantu benshi batangira kubona ko uri umuntu udasanzwe w'umunyabwenge ufite icyo abashaka guhindura ndetse no kugeraho muri sosiyete igihe ugiye nko ku mbuga nkoranyambaga ushobora kutandika ubutumwa kuganiriza bagenzi cyangwa gutera sitori mu bagenzi bawe ahubwo ugatanga ibitekerezo byubaka cyangwa se ukaba wakoresha n'inyandiko z'abahanga zavuzwe n'abandi bantu zishobora kuba zahindura ubuzima bw'abantu ibi bizatuma nabwo ubonwa nk'umunyabwenge muri sosiyete cyangwa se bagenzi bawe mu bantu ikintu cya gatandatu nicyo cyanyuma ushobora gukora umunyabwenge udasanzwe ni ugushaka inshuti z'abanyabwenge gushaka inshuti z'abanyabwenge rero bizagufasha kuba nawe umwe mu banyabwenge cyangwa umuntu udasanzwe kuko hari byinshi uzabungukiraho mu gihe cyose muzaba muri kumwe kuko niyo ushaka kuba umunyabwenge n'ubundi uganira n'abanyabwenge ukumva byinshi bakurusha ikintu kizakugora ahangaha mu gushaka inshuti z'umunyabwenge ni ukumenya ntese inshuti y'umunyabwenge ukeneye ni iyihe ndetse n'iki kizakugura inshuti y'umunyabwenge gusanga abantu benshi bavuga ko umuntu uzi ubwenge ari umuntu uba wambere mu ishuri ariko uba wambere mu ishuri ntabwo bivuze ko umuntu ari umunyabwenge kuko nubwo aba azi ibyo mu ishuri ariko hari igihe usanga atazi ibyo mu buzima bwo hanze byagufasha byaguhindurira ubuzima kumenya umubare mugomba kubana nawe bisaba kuba umunyabwenge umenye icyo ushaka n'umunyabwenge ushaka uwo ari we n'ibyazi mu bwenge ibyo ari byo kugira ngo umuhitemo nk'umunyabwenge wagira icyo ukuraho cyagira icyo cyagufasha mu buzima cyangwa cyatuma nawe umunyabwenge nk'abandi kandi gushaka inshuti z'abanyabwenge ntibivuze ko uzirengagiza izindi nshuti zose bagenzi bawe zitari iz'abanyabwenge kuko nazo uzazikenera kugira ngo uzifashishe uzigisha ibyo wungutse ku banyabwenge kugira ngo wowe ubimenye kurusha tubabwiye byose rero ko ari bitandatu uramutse ubikurikije waba umunyabwenge udasanzwe wakataraboneka ugatandukana n'abandi bantu batabikurikije kuko bo bazajya bagufata nk'umunyabwenge udasanzwe bashobora no kuba bakwiyambaza mu bibyo byose bidasanzwe kora subscribe share na comment niba utarabikora kuko nabyo ni ingenzi.